Muraho neza, nk'uko rero mumaze kubimenyera, muri kumwe na Hanga Umurimo Bax TV. Tukaba twifuza yuko twajya dukomeza tugasangizanya ibitekerezo, tukungurana ibitekerezo ku bigendanye no kwihangira imirimo, cyane ko muri iyi minsi ya none nicyo kintu gisa nk'aho gihari gihangayikishije. Kandi buriya iyo umuntu adakora ku ifaranga, iyo umuntu adafite umurimo akora, naho waba uguhemba make ariko rwose umera nk'aho uri umurwayi. Tukaba twifuza rero yuko twafatanya namwe, twakorera makeya twayakorera mu buryo bufatika akaba menshi, ariko tukayakorera mu buryo bwiza bukeye burimo ubunyangamugayo, dukoresheje ubumenyi bwacu, dukoresheje amashuri twize, dukoresheje impano zacu, ariko tudatandukiriye, ahubwo tugendera mu ndangagaciro z'umuco nyarwanda. Kandi aho biri ngombwa twanagira n'undi muco dutira, tukawutira tugira ngo uze uhuzwe n'uwacu kandi utwubakire. Muri aka kanya rero uyu muco wo gukorera ku ikoranabuhanga, ntekereza ko ntabwo navuga ngo ni umuco nyarwanda, ahubwo niko ibihe byabaye ngombwa ko bigenda. Ubu isi yacu ntitugereje aho umuntu wese asigaye yumva ikintu yakora cyagira aho kigera, bityo rero ikoranabuhanga rikaba rigomba kugiramo uruhare. Twabazaniye rero website yitwa www.inboxconsultancy.com. Ikaba ari website ihuriza hamwe imirimo myinshi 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 cyane, impano nyinshi, ubumenyi abantu benshi bakibonamo, ariko tukaba twifuza yuko mwatugana kandi mukabonamo iyo mirimo, cyangwa se tukabafasha kwihangira imirimo muri izi kategori zirimo ahangaha nk'uko muri kuzireba ahangaha. Muri aka kanya turagaruka kuri iyi ngiyi yitwa talent cyangwa se talent and by'ubuzima na lifestyle by'imibereho style z'ubuzima. Ariko hari ibintu bibaho bigaragaramo aho ngaha ntari butindeho cyane kuko mu murimo muranabyisomera. Ariko hari umuntu ushobora gusanga azi gukora massage, ariko ugasanga massage nubwo ayizi ariko ntabwo imwinjiriza, kuko aravuga ati ninjya gukodesha inzu nza amafaranga izanyaka ni menshi cyane, ibikoresho byo gukora massage ni byinshi cyane, mbese mama ntabwo nabigenza, akiyicarira bikarangira bityo. Kandi massage azi kuyikora. Hari undi muntu uzi gukora amakomedi, yaba ari komedi za audio cyangwa se za video, ariko akaba azizi ndetse pe akaba yanasetsa abantu, niba ari audio urumva ni abasetsa mu buryo bufatika ari imbere yabo, ariko ashobora no kubasetsa atari imbere yabo, ariko ari ama audio ari gukinwa bakayumva. Hakaba na video, noneho bari no kumureba igihe biri ngombwa agashyiramo ibintu runaka byo gusetsa abantu. Ariko ugasanga yaba ari uwo mu cyaro, yaba ari uwo mu mujyi, yaba ari ahandi hantu, wenda navuze muri aho ngaho, ariko ugasanga iyi mpano ye yarapfubye, yamupfubiyemo, yabuze uko yayibyaza amafaranga, kandi akeneye amafaranga. Rimwe na rimwe n'abagize ngo dusetse bakamuha amafaranga 10, 20, ariko ugasanga igihangano cye nta kuntu afite umurongo wo kukibyaza umusaruro. Hari rero n'ibindi wenda ntavuze aha ngaha, hari iyobokamana, hari ibyerekeranye n'abazi guteka, kandi rwose pe ariko bakaba bashobora no kubyigisha abandi. Aba rero bashobora kutugana bose tukabereka uko dushobora gukorana, hanyuma tukabyaza umusaruro impano zabo. Hari abazi gukora udukino, hari imikino ishobora kuba ari imikino y'abana, hari imikino y'abantu bakuru, hari bisi ushobora kuyikora kuri nka software, ushobora kuyikora kuri uburyo bwa video, ushobora kuyikora mbese hari uburyo bwinshi butandukanye. Niyo mpamvu twifuza yuko abantu batugana tugakorana, tukabagira inama, tukabereka inzira bashobora gucamo zimwe muri izi mpano cyangwa se uburyo bagaragaramo bakabasha kubibyaza umusaruro. Turabasabye rero
nimuze mutugane izo talents zanyu, ubwo bugendanye n'ubu buzima turimo, uko ibintu abantu baba bakeneye murabizi, tubashe gufatanya, dukorane, tubagire inama, mubashe kubyaza umusaruro ubwo bumenyi bwanyu, izo mpano zanyu. Muri kumwe na Hanga Umurimo Bax TV. Tukaba rero tunababwira yuko iyo umuntu afite ibihangano by'amashusho cyangwa se bya video, filime, TVs n'ibindi, akenshi ibyo ngibyo tubasha kubishyira kuri iyi website nanone twazanye kugira ngo ibafashe gucuruza ibyo bihangano. Ku hangaha urabonamo za komedi, komedi ahangaha zirimo cyerekane ngo umuntu yakoze ikintu gifitanye isano no guteka n'iki, ibintu byayo bifitanye isano n'iby'ubuzima. Ni ukuvuga ngo ibi byose na za masaje ubuzazamo ahangaha, ni ukuvuga ngo twarabiteguye kugira turebe uburyo tugufashe ku buryo ushobora guhura n'abantu bakeneye impano yawe, dukoresheje website ya www.inboxconsultancy.com. ariko nushaka no kugurisha igihangano cyawe mu buryo bw'amafaranga, ukizane nacyo kimaze gukorwa, tukigurishe kuri iyi website yitwa www.amashusho.com. hari uburyo bwinshi rero twifuza kuba twakorana namwe, amapoweme, byinshi, n'abazi gutegura ibirori rwose pe turabasabye, muze mutugane kugira ngo turusheho kureba uburyo twakorana. Zandi indirimbo z'abana, inyigisho z'abana, udukino tw'abana, ni byinshi kuri website yarabyiteguye kugira ngo ibafashe kugurisha ibi bihangano. Tuzababwira n'uko bigenda iyo uri kugurisha igihangano nk'aha ngaha kugira ngo kirusheho gufasha abantu kandi nawe ubonemo amafaranga. Turabashimiye rero, murakoze cyane, muratugana kuri mwongere munareba kuri YouTube channel yacu, mwakora subscribe, mugakora share, mugakora like, ndetse mugatanga na comment. Ariko ntibivuze yuko n'iyi website yacu naho birahari, ushobora kuhajya naho ukaba watanga comment. Muri iki gice cyo hasi ho muragenda no kuhasanga aho umuntu aramutse ashaka kutugana, ashaka ibisabwa mu gucuruza igihangano. Ni ukuvuga ngo ibyo bisabwa rero ni hano, ubyuzuzamo ahangaha, ukaduha amakuru ku bigendanye n'igihangano cyawe n'ubwoko bwacyo, hanyuma tugatangira gukora contact. Kuko iyo ubyujuje ugakora ugasubmitinga turabibona. Turifuza rero, hari na fomu yindi dufite, iyo bibaye ngombwa nayo turayiguha, kuko iyo noneho ubasha no kwatacingaho cya gihangano cyawe, ubundi tukabasha gukorana. Kandi twizeye yuko bizatanga umusaruro mu ntego yacu twihaye yo guhanga imirimo igera ku 500 mu myaka ibiri. Murakoze cyane, muri kumwe na Bax TV. Imana ikomeze kubaha umugisha utagabanyije, kandi idufashe mu kubona umurimo no kwiteza imbere muri rusange. Murakoze cyane, ciao ciao.